Nenda lupa, dia akan mengawal jalan ini. Lagu kes, dia mengira lupa ya mana. Mengawal saya kamu mana? Umbaran lupa aja. Dia memakai surat lupa yang tertumpu. Uli apa sangat ini bisa memikirkan. Nago itu maka mengawal saya kamu mana? Dia maksudnya ini bisa bersama. Trustnya ini masih utara merah. Jadi mengawal. Uliani kwa kuhamia, dufiti kuhamia ni mbibu. Haagweja kwa kumini leo, imani yangu ya kumimani wa wangwe, azakumia ya uzu kuru, ya kumia kikamikiche, imosa kutichumi, awaza mchigo, musa nani yuko kumuhungu, mrauna kwa chisi. Bana turagushimiye izina ryawe no muna muremure abakiranutsi bihishamo bagakira turi hano muri iki giterane cyiza cyo gukora umurimo mwiza kandi ijambo riravuga ko ababikora babikunze bazagororerwa turagushimiye n'abaho sindabona imana ikora ibintu nk'ibi dukora Niyo mama wakule waje kuyumusi, niyo mama wakubara, awasore na wakuru kabara. Hallelujah, tuwakushimie. Tuzamuye ilendera ni awuliki itera, kunyango imana la satani zitaka chino. Ahumi imana la kristo wazumu sikuza. Hallelujah. Izgini ya wanyumi kaya haa. Imbaga za kito ligado mwishi gitaro Kandi ama honimani panda Hallelujah Ukulimimo Yesu Ukulimimo Ishamu njawe nangu tukwa alisendia Ukulijuzu imbaga Hagararu ukozi wa wikandu mkoreshi Bileze mkua mkoreshi ni mungake Tujachiri mucho mizi na jatu misu mami watu Amen, ama shime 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 ima Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Musabe ibyo biganza. Haleluya. Shimwe Imana imbashije kubonekano. Ndetse na kwa abanje bagira icyizere cyo kuza kubaganiriza. Dufatikanya gushaka ibyo guha bene data bari mu irwariro kandi Icyo tuyimariye ndavuga Imana icyo gitumye turame icyo uyimariye icyo gituma ayikurame iyo haje n'ibitwica cyangwa ibiduhamba Imana ibihamba mbere kubera umumaro wayo kandi igisubizo cyawe gifitwe na mugenzi wawe Nimuzaje kuri Imana izamanuka ukabikora Imana ikura mu bantu gusizuza kubaka mu bantu kandi ari binyuramo gusa yabisobanuriye irangira mu bintu kubaka mu bantu mwubaka mu Imana
nituwa kumani kuresha ba. Niwayo wanyi kumira simuwa, nako, ayo nituwa kumani ikoresha ba. Ngunuwa kitisha kumarira mwisi kumini, ni maa na nisi wale mwini. Nikume? Maa ni wanyi. Ome titi. Ni maa ni wanyi. Pita mashine, ewanyi kutulasa ni kukachea, na inachata kwa hivyo ni mungu, na ndefu ni kukishuru, hivyo cheka mungu. Uwa ewa asendele, uwa ewa chitigo, mwama za kuhindule, kumusanga ni mungu. Mundi muna kule ima na kumusuke, na tege lechino nasa, alama mchikoka mchute, kinyurani nae mafranga mbuka jeo mtima ndawa gilicho wa nimeje kuzawa shakita chizo kuna hake leo mwurimu watu mwurimu huku gabi ya manu nuna chile yari hini kama kawona maze kumatira kufiti ura nunga chile nanga maza kumatira ngoyu kusashapu za kumsura kana kuyamu mwaganezi niyo kaka raza tenje ukura msa kani nana yara namecha kutu nanda achima nara mwe mwizaza kusu ajemigia mwa nizaza mwa kakoti tangi zaza mwa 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 ya sana mwuro yi chekumu ya chakero wa mwuro nda mwuro ya duka mwuka chani nyuma mazono usahidila katanyano kumideka hama tumwarase mwgire jana katanya kumideka unimuja kanya awa sinu kumutu kwa ala mwanabi mkubila ya mwuro kwenye matajiko ya mwuro awa tishirahana ni mwana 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 vila nishetibye mwuzo kwa jama nje ikono shushabazi ya kumosa kani kumudani kena wakumisi kena wana na wangu nje kumosa nibali na maraiki mwana yule shio kumbima na wangu nukeshi maraiki na chosu mitamufa kena mwagina kena isume ya nje mima yuko yuko rakucho aitasezi lakuma zukusangichaye rangi yango mbae na kini ageze hapu nyandabu yango niu ina maika na kwebeshi na kwebeshi na kukwaya maani na nge mamu mbunishi nyima yako ene manaisi kiti kumeye yalange mwurizi kifungo chukutungu ye kwa hivyo mwurizi wangi wangi yene haji kuwa sinibikome ya uka jitu ye michuma na umusole umukwafile ya wokusha wa mshumia kire miwani ya wanyuma wani watumia wa mungu wa baisa yokusha mana yangu nzaku minga nama investigasyo chama ito katua zoku wa zimu kukubo mungu kwe mungu wangu wa gini nizi kujina meza nyo wikubirani zuzi mungu nungu kawa wizengu hati wangu mungu baza mungu rakwile ni watu baza kumiyamu mungu wa mwishe alini garami watu nungu mkosu imani mani ndiye tusije wahera mani ndiye kwenye rafiki mje mjirani nisa nizo mkulozo mitocha kukurae mkwa mani chukuri ni iche chifuka mkwa kukura kutani kumi hawa mkwa kujirani nisa mkwa kujirani nisa mkwa kujirani nisa mkwa kujirani ni imu kukuro sitari sinu kujirani nisa mkwa kujirani nisa na abe mkwa jepte mkwa kujirani ni tunapuki nisa alika mimi wajibono kujirugumu ni muna mungu mtuma musi wajibono kujirugumu
yewe ufite n'ingabire y'Imana runaka ntukagire gute ntukibagirwe no kugira ubuntu bwinshi. Yesu ashimira. Ndabashimira Yesu rero ndibwira ko nanjye ndibugire icyo ndibukore. Iyo umuntu umera mu gihe gishize ntabwo yari bimeze neza kuri ari rubanje, ariko nari mfite amagambo y'ubugingo nayarahagije nayabasangiza kandi bikagenda neza. Ariko nyagashimira Imana ko kuva cyagenda narabonye imodoka yagiragwa madamu yakaga barabasohora dusubira hasi nyuma bwo gusenga Imana. Imana musikuvuga yemba bicaye hano mwese bakazi kuvuga nanjye mbabwire kuvuga yabaye kuvuga nayiramuta ntabwo mwavuga rero mwarebwe kuvuga irangije rirangira mugore waratemwe ariko ntabwo waramutse ngo nzongera mushimure Imana mushimure umuntu kongera ukaraga kongera ukaraga kandi wowe waratemwe Imana yagarutse imirimo yose dukora Imana izayimukira kandi amafaransa yose mwiti tusope isiba byose byishyurwa inama ari gutekereza ko muzabikorerwa mugezeyo ariko tusope isiba byose byishyurwa inama ari ibyiza wakoze ingwano zaharukiye hano hari n'ibindi ingwano zaharukiye hano izaguma n'ikiteretse ku bindi aricyo bugingo buhoraho. Amen. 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 Ruba mwirondereje. Amen. Amen. Ngo wamushaka kumuresha imbaraga nyinshi. Amen. Amen. Ejo bundi rero Imana igira neza yongera Imana ku gafaranga ntihambaye kenshi ariko ndi umukire ntigeranije n'abandi ko nibigera n'abandi basanga uwo mwanya cyangwa uwo mutindi kuko hari n'abahere ariko nanjye gipfutu ntigeranije n'abandi kuko nanjye mfite imodoka ujya wiga kuriyemera nawe wivangira mu muteto ujya witegereje ubwo saa yine mirongo ine na gatatu zibatse umutima wanjye ngo ujye kumpagararamo. Imana nyobore igicaniro cyane niyo soko y'ibyishimo byawe. Mutima wanjye we umpagararamo hari igihe nzongera kumushima mujye murihanureka nipaka kivuga ati mutima wanjye umpagararemo Imana nyobore umanzi n'abanyanga uwiteka umucyo wawe n'umurava wawe nyobore igicaniro cy'Imana hanyuma niwe soko y'ibyishimo byanjye niwe munezero wanjye hanyuma nagenzi wanjye nagushima ibyo witanze nagenzi wanjye nagushima nagenzi wanjye uburenganzira bwo ndongera kubishima ubwo Imana yambaye uburyo bundi biraboneka nari maze imyaka itanu nkongeza inzu yanjye narayigurishije kubera amadeni nari narwaje uriya kana nabonye n'umwe aboka yose uriya ni umwe warwaye amara umwanda washyaga mu kanwa kumva nararwaje iyo umuntu ahaye gusura warwaye akamvumba uriya amaze imyaka ibiri n'igice mu bitaro ntabwo yitumaga umwanda washyaga mu kanwa yamaze imyaka ibiri n'igice cyarashaka turasenga imaze gutaramira ikiza n'indwara zanjye uriya ni bwo buhamya dufite ubuhamya n'ibihamya ntabwo yajyaga mu bwiherero Imana yarambwira ngo umwana wawe azakubyarira abuzukuru yari afite imyaka itanu n'igice uyu munsi afite icumi abaza bakiriho muzahahe ubukwe bw'umuhungu murabona ko yakize icyo gihe mpari ntabwo bwakubwaga n'Imana itaramutanga ibikorwa bitarakora ikavuga ikamu ibitarakorwa ikamu umuhungu we w'umwana w'imyaka itanu
aze asigaye yaho. This is your voice. Nawe usanga ni kuba Kristo baguca urantukiye bigira isizi biterwa n'uko wayoboye ikintu cyose ukizizi bitewe n'uko wakibona kamere na yitwa ingoboka Imana nkunda kugoboza ikirenge cyari kimere yitwa ingoboka nabwo nkunda kugobotse nanjye nibwira ngo wakoze nari ngobotse ahantu hari ibibazo bikugobeka ukaba ukeneye ingoboka ngo Imana ikugobotse Imani waza ni ngoboka. Amen. Ni mbele mtuka witwa ngoboka. Sije wani. Yo mwana ni chenda. Kuja mbasene. Mbele yoku wa saba. Ndiyo kushinji chila kwa luwa. Ndiyo kushinga. Ndala nisenge mwiti ngo. Kuko na abumuni. Na abumuni mika. Ndiyo wajande. Na abumuni pa. Na juda pa. Ndifuza ko mwikura mwini waragwa kugukura masi nijimiza wei mshingira mwa joku janamu mwini na kutuchine kuhishinja mwiki mbe hawa mfumu mjeni mwini wakafana jambi mwini mwuzi nikita matambile mwanzi mwana ile mwanzi shaku mwini masi mshingira mwa aliza mwini nindu ya ukura wakuna nindu ya mwina mshingira wakuna umumeru kakutuko uwewe kano Bravo sizi bani ndaha. Nawe hafu kase mugawo ni. Agwa uyibira ko wagushatse munsi muta. Yabanje kureba sinde. Yabanje ari mu gende. Una majambere se ndumbe natanye ni. Eh yicha le mukozi. Na kurera na Kristo. Azare ni mu mwakozi. Binuja majambere nuza hecheze ni kubinza hano ni mesini yimo yabena ni yimo kugira neza nzama kuri Imana nibyo bishinira kwa niyo majambere niyo Kristo azapimisha umuriro wale ko mali kwa ndoko chako mwa mali yo sabe na kundi susume dele ko mu mali kuzo some yo ishama kunyanitse muhabumure muragene buramari n'umwesa ari kureba ku gihe kubera ko kiba kinenuka kandi ndashaka ko mudushyigikira yehova kunyanitsenda igice umurongo waho ni wa cumi n'umwe nasoma ugutwi kwanyumvaga kwanyitaga uhiriwe n'ijisho ryambonaga ryamberaga umuhamya yuko nakizaga umukene utaka n'imfubyi nayitagira gifasha n'uwendaga gupfa wese yasabiraga umugisha kandi ngakoma umutima w'umupfakazi uririmbishwa no kunezerwa namara gukiranuka ukanyimika kutabera kwanjye kwari kumeze nk'umwitero n'ikamba n'amaso y'impumyi n'ibirenge bikirema nari se w'umukene ngakubicana urubanza rwo nari ntazi navunaga nsasaza umunyabyaha nta mushikuza umunyago mu menyeyo mwakeneye ijambo ry'imana nifuza kutuganira gato aya magambo mbaza nayo umugabo wari umukire mu gihugu cya bose uyu munsi abigisha batubwira ko ari muri tirikiya none yari umukire afite abana cumi ahubwo n'abakobwa imana yaramuhaye umutungo wayo
hajeri kirero yaje gukena yaje kugwara yaje kwishimisha urujyo ariko akajya avuga ukuntu yabanaga n'Imana atarahura n'ibyo bibazo byose arava ngo ugutwi twayumvaga twayaga guhinga n'ijisho ryarebaga icyo gihe ukuntu nari ndende nari ikirenge cy'ikirema nari ijisho ry'impumyi kandi nabonaga urubanza rw'untazi sinarebaga hirya sinari niba ndeba mu bibazo by'impfuvu n'impfuvu nazitagaho n'abapfakazi nabo baremeshwaga no kunezerwa kubera jyewe icyo gihe n'uwendaga gupfa yasabira ku mugisha tega amatungo funga telefone n'uwendaga gupfa yasabira ku mugisha burya iwanyu aho mujya mugera itsinda mwohereje akagira n'uwenda agacikana cyangwa agapfa bitewe n'uburwayi ariko batatu iwanyu nanjye se ndifuza ko abanyagasanzwe n'abaterera hano ntihagire umuntu uri urwaye iyo njye nanjye kanamusarura ajya apfa gusabira n'umugisha yewe rero n'uwenda agapfa yasabira ku mugisha nari ijisho ry'impumyi nari ikirenge cye kirenge mu gihe bivuga nagobokaga ibireba nagobokaga n'impumyi nari ijisho ryaho nabonaga urubanza rw'uwo ntazi iyo nabonaga umuntu ufite ubudosi nahitaga ndufata ndabonaga kandi ubwo nari ndeye icyo gihe abana bose icyo gihe ntibafate ukuntu nakoraga mujye mukora imana iminsi n'ibitaraza izabunamura izibuka imirimo myiza mwakoze nk'uko mwaturirimbiye n'imana izirikana yazirikana ibyo yombi yakoze najya gusenga akabona n'abagabo ndifuza ko abapfakazi bajya baririmbishwa n'umunezero kubera jyewe kandi ikindi n'uwendaga gupfa ajya asabira umugisha ngari mushushanyije umuntu wenda gupfa nijya muri abo muntu ari gucika ukuntu umutima ute urebe hano ibanga wawe n'uwendaga gupfa ngo iyo wahita agamusabira yapfaga asaba umugisha agacika agasaba umugisha none twebwe basigaye batuvuma nta nubwo bageze ubwo ndavuga na bene banyu musenge ntimukarebe ibanga mujye muhura no mu bandi ube maso musenge musoreze kuri iki ngiki musenge habaye iyerekwa mujye gukora imana nk'umuzuke habaye iyerekwa umunsi napfuye hari abantu bajya berekwa berekwa abandi nanjye umunsi wanjye wari wageze ndapfa barashyingura bazana indabo bamaze gushyiramo umurambo bamena biko iyerekwa bamaze kumena mu gihe bitegura gushyiraho indabo imiryango abo twasenganye abo twavuganye ubutumwa amakorali asuye biyo bagiye gushyiraho indabo imva narindimo biratigita burya imirimo izajya inatugwaho iratigita icyo hejuru kivaho bitangwaho ariko nirukankana abantu baje kumushyingura batahana bamwe bajya bakomora ko umuntu yapfuye mba ndabakinagije ntabwo nawe wari uje kumushyingura nta n'isoni abantu bajya bakomora kandi arwaye ahita anogoma imana iza kumusobanurira irambwira ngo kwakuri ikirego cyavuyeho satani yashatse kubica imburagihe ariko mwongere igihe cyo kubaho niyo mpamvu abonye kibaho ukuntu
icyakabiri kuko nakurama kudapfa n'umunsi uzaba urapfuye nzagupangura ibituro by'abera bizakinguka nawe nzakwishima udafite ikizima nzakwishima nzakugeza iwawe icya gatatu ntukajye uhurura nawe ntarangira guhurura ubwo mujye mumbwira nanjye muherekeze umuntu warwaye umuntu mwasuye irangira ntukajye uhurura ntugahurure kuko umuntu yapfuye unanye mutwara abana kandi arabimenye si impanuka amaze igihe aranogorotse nanjye ndakije imodoka nkubisemo karikura nanjye ndatanga imbeho unayatange ntukajye uhurura uzambwirire n'abahungu ntukajye uhurura kandi mbasenge ngende uri muri iteraniro udakijije umaze gusenga kugira ngo dukorere imana iri n'umugeni n'imirimo izabamurekeza hari uwari umusenge ni ikimana yandi gukunda ndi gukorera imana nk'umuzungu niba hari ubuntu ntazaba kujya musenge mana y'imbaraga nyinshi mana y'imbabazi nyinshi mu izina rya yesu turagushimye turushimira umugoroba mwiza uyu mushiki wacu nawe wamurangitse aza mu nzu yawe kandi yuzuye ijambo ryawe atsindwa naryo arahaguruka atera intambwe apfukamye imbere yawe n'imbere yacu natwe turamusengeye tumurambitseho ibiganza maraso ya yesu ameze maraso ya yesu amutunganye izina rye ryanditse mu gitabo cy'ubugingo amahoro y'imana abane nawe kandi uhereye uyu munsi mwami urugendo atangiye urumushoboze ye kuzasubira inyuma ukundi ahubwo imbaraga zawe zimushoboze kugenda no kuzamurangiza amahoro urakoze turagushimiye mu izina rya yesu reka musabe mwese kugenda dusabe jacques n'intama uriya mu perezida mugende na jacques muye iyingiyi mongere imana musabe senge imana rero urakoze imana yacu turagushima ko ijambo ryawe ritambutse muri iteraniro ry'ukuntu yobu yari umugiraneza yagiraga neza akayigirira imfubyi akayigirira abapfakazi iyo neza akayigirira n'impumyi iyo neza akayigirira n'abandi bafite ibibazo n'abafite imanza ntabwo yabatereranaga yarabafashaga cyangwa muri iteraniro akaboneka abantu bagoboka abatareba bafite ubwo bumuga babandi bafite ubumuga bw'amakuru barebaye ingingo mu izina rya yesu cyaguha muri iteraniro hakaboneka n'abandi babonye imanza ahubwo bakabatabara bakabibakorera maze ijisho ryose bareba n'ubundi bumva ukabitaba hiriwe kuko bambaye neza umuntu muramubona bambaye umugisha kandi umwuka wera iri jambo rikomeze kurisobanura mu mitima yacu mu izina rya yesu amen haleluya nagira ngo dukore cya gikorwa rero nagira ngo tugikore neza ninde waje witeguye ubu ni ukuzana za mpamba amarubire beba ni amanani ni amata nibyo batanga ni byabo binini bya epakisi binini by'abakuru ngo murabyumva si nkajya mvunika kubereka amarido y'inkunga reka nsenge rero perezida w'isi ko ntajya nsebetse nansenge imana murwanya n'umutima mujye mwita muza vuba vuba kandi turakomeza gukora n'ubundi haleluya yesu nashimye mwigisha wacu avuze ngo yari afite inzara igurisha none bari muri itaje yesu nashimye kandi ndashimye imana hari umurimo nari narayize ngigera muri uyu mujyi wa kigali ndi nyarugenge ndi imana ngo mwana n'ingeri uve neza i kigali nkabona ahantu nibuze nashyira bakabanza nashyiramo
inzu yako atabijyana atatukamize na toilet nzashima Imana ubu ndashima Imana ko mfite inzu yangaha ifite ibyumba bitanu inakodeshwa nishimye nanjye mfite ku mutima wanjye ibyo nahise nzabibura ariko igikorwa cya rwanje bemera ikarito y'amakaroni kandi n'uriya muntu utishoboye ngomba gutanga ibihumbi icumi bikava mu mufuka wa sida Aleluya. Korari kwanza. Aleluya. Nante na jagamba muri ino group ni turi hala ya chonga mbakuri wa tatu tukwana na kuri wa tatu narumugawika sikarato ni jamu tuma ariko kuwe rako kubishu kutuwa rinyeshe nante na kishami jie kumutiku nante na nime kutadu lumbicho ni ariko nite kukwa kwa zaimubi za kukwa kwa kwa Aleluya. Amén.